ni Radio Ijwi ry'Amerika. Ndabasuhuza kandi bahikaze mu makuru yacu ya mu gitondo muri kumwe na Finiste Nshimiyimana. Amakuru yacu turahera mu karere k'ibiyaga bigari, nyuma turaza gukomereza ku kiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda. Nto guhera saa kumi n'ebyiri n'ikiganiro dusangira ijambo kibanda ku ifungwa ry'insengero mu Rwanda. Nongeye kubasuhuza. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ararahirira kongera gutegeka u Rwanda kuri manda ya mbere y'imyaka itanu. Umuhango urabera kuri Stade Amahoro, ahitezwe abakuru b'ibihugu n'abaza guverinoma batandukanye n'abanyarwanda. Umutekano urabuteye ute? Navuganye na ACP Boniface Rutikanga, umuvugizi wa polisi y'u Rwanda, ambwira ingamba zafashwe. Birumvikana ko ibirori biraba mu kanya katarambiranye amasaha ari imbere makeya, ariko tumaze igihe twitegura hamwe n'ababitegura nyine, ariko natwe nk'abashinzwe umutekano hari ibyo tugomba kwitegura, cyane cyane iyo haza abashyitsi b'abanyacyubahiro baturutse hirya no hino. Birumvikana ko habaho umwihariko wo gufatanya n'inzego zabo ziba zaje kugira ngo tubashe kubacungira umutekano. Iyo tuvuze umutekano aho ngaho, ni umutekano kuva bageze ku kibuga, aho banyura mu muhanda, aho bajya, aho bari bucumbike, ndetse no kuva aho bacumbikiwe kujya kuri stade ahabera umuhango nyirizina. None se umutekano w'abanyagihugu wo murawurinda mute? Ndashaka kuvuga umutekano w'abanyakigali, abatari bushobore kuza kuri stade baragenda bate? Imihanda ifunguwe n'ifunze ni iyihe? Umutekano muri rusange ucunzwe neza ku bashyitsi ndetse n'abanyarwanda muri rusange b'abanyakigali, ariko birumvikana nyine hari umwihariko ku gikorwa cy'uwo munsi. Imihanda iri bukoreshwe ku bamenyereye Kigali, ku bashyitsi baraye baje n'abakomeza kuza mu masaha ari imbere, ni umuhanda uturuka ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali ugaca ahamenyere nko ku Giporoso, kwa Rando, ku Gishushu cyangwa kuri RDB, ugakomeza ukaca ahahoze KBC abahazi cyangwa hari Kigali Convention, ukanyura Sopetrade Peage, ndetse ugakomeza no mu mujyi rwagati ahari amahoteli nka Serena, Marriott, Four Point Hotel, ibyo bice. Wakongeraho nanone agace gahera kwa Rando kajya ku Stade Amahoro, ndetse n'agace gaturuka hariya kuri Prince House gaca hari banki ya CSS kakinjira mu marembo ya Stade Amahoro. Impamvu ako gace kazamo ni uko duteganya ko hari abayobozi bakuru b'ibihugu bazaza bavuye ku kibuga bakaba baza kuri stade nta handi banyuze, ndetse hakaba ari n'abarangiza umuhango kuri stade bagasohoka bahita bajya ku kibuga. Ako gahanda rero kazakoreshwa. Birumvikana ko mu gihe iyo mihanda abashyitsi bazaba bayicamo, niho dusaba abanyarwanda ko bazabihanganye cyangwa bakaba bakoresha indi mihanda mu gihe abashyitsi bazaba batambuka mu rwego rwo kubakira. None se ACP Rutikanga, nk'umuntu uri buturuke mu karere ka Ngoma cyangwa se uri buturuke Muhanga, yifuza kuza hafi ya Serena, nubwo ko adashobora kugera muri Kigali kuri iki cyumweru, bazahagira? Wenda unyemerere kambonero kugira icyo uko nabayobora. Umuntu uzaba uturutse Ngoma cyangwa Iburasirazuba, iyo mvuze Iburasirazuba ni ubw'igihugu cyangwa ubw'umujyi wa Kigali, azaza ku muhanda umenyereye nk'uwa Masaka ku Murindi 12 katire ku Kigali Parents, azamuke Kimironko agiye Kibagabaga agiye mu kabuga ka Nyarutarama, mu kabuga ka Nyarutarama aze ku kinamba cya Kacyiru, agiye kuri Pwaru akomeze Nyabugogo, nimba rusohoka mu mujyi, nimba rukomeza mu mujyi azamuke kuri Yamaha ace kuri Apakope atunguke mu mujyi ahandi hahoze gereza ya Nyarugenge, akomeze mu mujyi atunguke aho ngaho waruvuze kuri Serena mujyi rwagati. Ariko nanone uturutse tuvuge amajyaruguru ubwo ni Musanze cyangwa amajyepfo ubwo ni za Muhanga, uturutse za Muhanga ashobora guca mu muhanda wa Norvege, kuba hamenyere muri Kigali wa muhanda uca aho bita Norvege ukatunguka kurya nyuma Nyamirambo akaba yakomeza akajya mu mujyi, ndetse uturutse majyaruguru cyangwa majyepfo bashobora guca ku giti cy'inyoni
bagatunguka inyabugogo ugushaka inyamirambo yazamuka kimisagara ushaka gukomeza mugi akazamuka aho bita kwa kabuga kuri yamaha akaba yakongera gakata kuri pakope agakomeza kuri ahahoze gereza akajya mu mugi izo zose ni inzira zabageza mu mugi ariko nanone nuturutse igicumbi cyangwa uze cyo bitaga byumba ashobora kuza acakaruruma hari umuhanda uca hasi ugatunguka ku gisozi iyo yose ni imihanda izwi imenyerewe kandi aho hose hazaba hari abapolisi bayora abantu bashobora kuba bajijinganya badasobanukiwe kugira ngo babashe kugera iyo bakina none se kuri iki cyumweru nk'abakirisitu bari kujya gusengera kuri Sainte Famille bari kujya kuri Cathedrale bari kujya Iremera hariya kuri Centre Christus cyangwa se abari kujya ku Kimihurura ndetse n'abashaka kujya gusengera kuri Paruwasi ya Kicukiro abo ngabo baranyura he genda biragoye kuba navuga kuri Paruwasi uvuze cyangwa buri rusengero ariko nzira zirahari ikindi ntabwo imihanda izafungwa umunsi wose izafungwa igihe abayobozi cyangwa abashyitsi bari batambuka nibamara gutambuka izafungurwa gusa turabivuga kugira ngo nabageze aho ngaho agiye kwambuka tuvuge n'umuntu ujije kuri Sainte Famille ariho yambuka ava mu Kiyovu niba bafunze kuko ari umushyitsi ugiye gutambuka zihangane nimara gutambuka azarekurwa yambuke agiye gusenga ACP Boniface Rutikanga umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ndagushimiye cyane ku bwaka kanyuhaye ijwi rya Amerika kandi nkwifurije umunsi mwiza urakoze cyane Venusi nange ndabifurije igitondo cyiza mukomeje kumva radio ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda tugeze ku manya b'ikiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda Amore imana abe kuri mwese mukomeje kurikira gahunda zose za radio ijwi rya Amerika yumvikanira ku burongo w'104 n'ibice bitatu FM. By'umwihariko rero tukaba tugeze mu mwanya w'ikiganiro ejo mutegurirwa kandi mukanagizwe n'umuryango Ejo Youth Echo ukoresha itangazamakuru mu kwimakaza umuco w'amahoro mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari. Nje muri kumva kuri micro dikaremera Patrick Bahaikaz. Akenshi usanga umugore utwite abwirwa ko atagomba gufata imiti igihe cyose atayanikiwe na muganga. Nibyo koko kandi hari imiti ishobora guhungabanya umwana uri mu nda cyangwa se ikaba yabangamira umubyeyi utwite dore ko ubuzima bwe buba butandukanye n'ubw'abandi. Nubwo bimeze gutyo nyamara nibibuza ko hari imiti imwe n'imwe cyane cyane iya gakondo cyangwa se iyo twakita iya kinyarwanda ababyeyi batwite bageze mu gihe cyo kubyara banywa bitagombera urupapuro rwa muganga ibi nibyo bamwe bakunze kwita gutegurina cyangwa se imyumvire yo kuzingura inda ese abahanga n'inzobere mu buvuzi bw'umubyeyi n'umwana bavuga iki kuri imyumvire yo kuzingura inda ndetse n'imiti ikoreshwa muri iki gikorwa Ababyeyi bamwe na bamwe batwite bajya bakeka ko bashobora kubyara batinze ugiranyije n'igihe cyateganyijwe bakeka ko baba barazinzwe bityo bakitabaza imiti ya gakondo ngo ibafashe kuzabyarira igihe ari byo bita kuzingura inda cyangwa se ibyo bakunze kwita gutegura inda Imyumvire yo kuzingura inda ireze cyane mu baturage usanga umugore utwite cyangwa se usanga umugore uri hafi kubyara cyangwa se uwigihe gisanzwe umubyeyi abyariraho ubwo no kuvuga amezi 9 cyararenze agirwa inama n'abandi babyeyi babyaye kuzajya gutegura inda cyangwa se kwizinguza kubavuzi gakondo kuko baba bakeka ko barozwe Abahanga mu buvuzi bw'umubyeyi n'umwana basaba umubyeyi utwite gusobanuza neza ibyo agiye gufata kandi umuntu wo kwizera utanga izo mpanuro ari muganga wenyine. Ese abaturage bavuga iki kuri imyumvire cyangwa se kuri umuco wo kuzingura inda? Abahanga cyangwa se inzobere mu by'ubuvuzi bw'umubyeyi ndetse n'umwana bo baba bavuga iki? Munyemerere nakire mugenzi wanjye Nkurunze Pacifique atugezeho byinshi kuri ingingo. Gutegura inda ni umuco uzwi mu Kinyarwanda aho ababikora biyambaza abaganga gakondo bakabaha imiti yo kwisiga cyangwa kunywa ngo bafashe kuzabyarira igihe ari byo bita kuzingura inda iba babikora bakeka ko baba bararozwe ngo ntibazabyarira igihe ese abaturage bavuga iki kuri uyu muco mikoro z'ikiganiro ejo nahatuzerekeje turi mu kiganiro ejo aho turi mu murenge wa Kisaro mu karere ka Rulindo turi muri centre ya Kisaro kwifuje kuganira n'abaturage batandukanye bari kuva muri risoko ryo mu Kisaro ndetse n'abakiririmo aho turi kugaruka kubigendanye n'umuco
wo gutegura inda hari n'abawita umuco wo kubagura ibyo byose tugiye kubyuma mu kiganiro tugiye kugirana n'abaturage bari muri centre ya Kisaro reka duhere kuri uyu mubyeyi atangira tubwira ese umuco wo gutegura inda ni umuco wumva gute reka yera nkwereke ubwo nsigaye myumva sahize gutegura inda ngo niko mubivuga hari naho mwebwe muvuga ngo iki twe no kubagura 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 aba bashatse kuvuga iki ntukugira ngo ugendere mukuri ubone uwo mwana umwana utwita agashobora kuzavuka noneho harenze iminsi 3 na muganga ntiyakubaga iyo urenze iminsi 3 nta muganga amira kukubaga narimwe bibaho nabo bicaye bagategereza umwana yasaha muri ya minsi 2 barakubwira bati mbese wite hanga uri gukora iki bivuze ko se nabaganga babagira inama yo kwikata ahantu mu gufata uwo muti ahubwo cece ko muganga yarapfuye nimba barabonye undi ntago mbizi umuganga arambyaye wa kinyarwanda hani byumbe nukuri na njewe ndakubwira ibyo nzi nagiye ari kuwa kane mbona uruhinja ku cyumweru saa 3 ari uko nagiyeyo iyo ntajya subwo rero bumubone umuco wo gutegura inda ubumva gute njewe ukuntu mbyumva cyaretse kujya kwa muganga nawe bira iramiti yagihangaje nango njya mbyemera njewe ngo numve bindi mu maraso yakareka ubu mugore wawe ntabwo yagiyeyo yakareka ashaka nako yagiye kwifata ariko simbimenye ntubimenye ariko so ubyumva ute kuba umugore wawe yajyayo mbere yuko ajya kubyara No se wamubuza kujya yabishatse. Ako wamubuza kujya yabishatse ariko ngiye nako nigeze na imyaka nigeze cyo kumushakira. Mama wigeze ujyayo? Ntabwo nagiye. Kubera iki? Mama ko nizera Imana yamwijuru yonyine. Ubyumva ndabyumva. Ubyumva ute noneho wowe uwo muco wumva ute? Ngiye nkumva numva atari byo nge ntabijyamo. Kubera iki? Ekareke imitaya kinyarwanda niya kinyarwanda nyine. Nyine kubera ngomba kujya kwa muganga nkizera Imana ko irankiza bya kinyarwanda ni bya kinyarwanda ntago binjyamo ufite abana bangahe ufite abana bane abo bana bose nta na hamwe wigeze bakubwira ati nyamara nigeze nje byagendaga bite nyine nge natwaraga inda nkategereza ko nzabyara igihe cyagera nkajya kwa muganga nkabyara umuco wo gutegura inda uwumva ute ibintu bibaho kera wagera kwa muganga noneho bakane kubwira bati yewe batiriranye banze ujye ku muvuzi wa gihanga ukabanza ukagerayo ubwo wagerayo bakagukorera ibyo bakora umujyi agakira abantu uzi kwa muganga byarananiranye ariko kongera ugasubira kwa muganga yamaze gukira bateguraga nyine bavuga bati inda yazinzwe barebe yuko yazavuka noneho bikagenda neza komera nawe ngwino tuganire nta kibazo bikaba byagenda neza ubanza no kujyayo kwa muganga bakavuga bati ntitwagushobora banze ujye mu giturage banze bagutegure na n'ubu biracyakorwa ubu iyo binyenyenye bajyayo mu giturage mugabo ngiye nitwa nkuru nziza pacifique iki ni ikiganiro ejo gitambuka ku ijwi rya Amerika turi kuganira ku muco wo gutegura inda umuco wo gutegura inda wowumva ute umuco wo gutegura inda kubona kera byabagaho bavuga ngo inda baziteze ariko noneho igihe ukagenda ukajya ku muvuzi noneho akagutegura yamara ho gutegura ukabura byaye kandi ubundi byare byarananiranye niyo wajya kwa muganga inda bayiteze ntago ushobora gupfa kubyara niho hari igihe havamo n'impanuka ukaba wanapfa cyangwa se nk'umuganga yaba abiza akakohereza akajya avuga ati genda umanze uce mu kinyarwanda ugaruke ibyo ni ibisanzwe basanzwe babikora yewe barabikora rwose niyo utwite uragenda ukajya kwa muganga bakagupima bamara aho gupima wowe ukikurikirana ugaca hasi kugira ngo bataba barakwangije nyine bivuze yuko ari ibintu bizwi birazwi gutegura inda birazwi ni byiza gutegura inda ahantu bibera byiza ni uko ushobora kugenda barakuzinze ukajya kwa muganga wajya kwa muganga ugasanga uhakuriyemo impanuka ibyiza ni ugukurikirana abaganga warangiza ugaca no mu kinyarwanda bakagutegura wowe witwa niko nakwiye kuri twa nkuru nziza pacifique njye banyita nta kibera umwanzi Juvenal turi kuganira ku muco wo gutegura inda mwiza kuko uramutse utwaye nk'inda ntubone nk'uwo muti ntabwo ushobora kubyara neza cyangwa ukahasiga nk'ubuzima cyangwa n'umwana ukaba utamubona ari muzima iyi ni ibintu byiza nanjye uwo muco navutse nkusangaho ariko kera nkaba nari nkunda kumva ugasanga nk'abantu wenda babyaye nk'abana b'imumuga cyangwa se b'ibiragi cyangwa batameze neza ariko bakavuga ngo iyo umuntu abonye uwo muti ngo bigira icyo bimara nko ku mubyeyi cyangwa se ku mwana niyo mpamvu nawe wavuze uti hato ntaziburira umwana rwose uwo byageze bite mu mezi wagiyeyo ryari njyewe nagiyeyo yafite amezi 7 n'ubundi abantu bakuru bakajya banyigira bakabimbwira bakampereza umuti wo kwisiga no kunywa ndakanywa gakeya ntunywe mwinshi
byaramfashije nta kibazo nagize kandi umwana nta kibazo yagize. Dr. Aniseti Nzabonimpa impuguke mu buzima bw'imyororokere avuga ko mu rwego rw'ubuzima batemera ko umugore utwita akoresha imiti ya Kinyarwanda yivuza, ahubwo babagira inama kujya kwa muganga mu gihe cyose bagize ikibazo. Ubundi buriya ku mugore utwite agomba kwigengesera ibintu byinshi cyane, uretse n'ibyarya cyangwa se n'imitabwa no kwa muganga, n'ibindi byose ubundi yinjiza mu mubiri agomba kubyitondera kuko bishobora kwangiza ubuzima bw'umwana atwite ndetse bikaba byakwangiza n'umwana we. Niyo mpamvu rero tuvuga tuti iriya miti ya Kinyarwanda babwira abantu ngo bafate amabumba, ibyatsi se, ubundi birabujijwe, ntibinemewe, kuko burabyenge byangiza ubuzima bw'umwana. Muzi ko umwana uri mu nda aba ari urusoro rukiri ruto, ruri kwirema, ndetse uba rugomba kurindwa ibintu byinshi cyane. Noneho cyane cyane n'uburyo ibintu twinjiza mu kanwa cyangwa mu mubiri wacu, byaba ibyo turya cyangwa imiti tufata, nubwo bitugira akamaro bikadutunga cyangwa iyo miti ikatuvura indwara, ariko burya hari n'uburozi buba wenda bwinjira mu mubiri. Ni nacyo gituma ko wenda hari nk'ingingo zimwe na zimwe nk'umwijima ziba zishinzwe gutoranywa mu byo umuntu yariye, ibi byubaka umubiri, ibirinda indwara, ibitera imbaraga birimo umubiri ukabigumana, ariko ibisigazwa bisigaye by'imyanda nakwita nk'uburozi bikajya ku ruhande, nabyo bizaba mu myanda wenda dusohora hanze. Ibi rero bishatse kuvuga ko ntabwo ari byiza ko umugore utwite yafata umuti adahawe na muganga wabyigiye ngo ajye kwa muganga ari hawufatira, cyangwa se ngo anywe n'ibindi byatsi cyangwa ibumba cyangwa ikindi kindi ahawe n'abantu bo wenda bo mu muryango cyangwa abavuzi wenda gakondo, kuko ibi byose rwose ntabwo ari byo byangiza ubuzima. Mu gihe wumva utwite ihutire kugera kwa muganga kugira ngo bakugire inama ndetse bagushyireho na gahunda yo kujya bagukurikirana buri kwezi nk'uko byateganyijwe. Uku guhangayika kw'ababyeyi batwite bafite impungenge z'uko batazabyarira igihe, abaganga bavuga ko bigira ingaruka zitandukanye zirimo no kubura amahoro, ibi bikaba byaba intandaro yo gukuramo inda cyangwa kubyara igihe kitageze. Mu mwaka wa 2020 ikigo cy'igihugu gishinzwe iby'ubuzima RBC cyatangaje ko byibura 10% by'abana babyarwa buri mwaka babavutse batagejeje igihe, kandi ko kwa muganga bakira buri mwaka bagera ku 200,000 bazanwa kuvuzwa indwara ziturutse kuri icyo kibazo. Nkuru nziza Pacific kubw'ikiganiro ejo. Aha ngai ngukore dushimiye abaturage bo mu murenge wa Kisaro mu karere ka Rulindo batubwiye ko babyumva ku muco wo gutegura inda. Bamwe bati umuco wo gutegura inda ni mwiza, abandi bati iriya miti y'igihanga nitwayikoresha naka na gato. Dushimiye cyane kandi na Dr. Aniseti Nzabonimpa impuguke mu buzima bw'imyororokere watubwiye ko mu rwego rw'ubuvuzi batemera umugore utwite ukoresha imiti ya Kinyarwanda, ahubwo bagirwa inama yo kujya kwa muganga mu gihe cyose umugore utwite agize ikibazo. Tunashimiye kandi mugenzi wacu Nkuru za Pacifique waduteguriye iyi nkuru ku buryo burambuye. Bakunzi bacu rero mutubwire se mwe muvuga iki kuri imyumvire yo gutegura inda cyangwa se ibyo bamwe bita kuzingura inda? Mutwanikire munyuze kuri imeli yacu arizo 7 7 8 14 14 11 cyangwa se kuri 7 7 8 20 32 32, ndetse kandi no ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook, Instagram ndetse no ku rubuga rwa X hose no kwandika Ejo Youth Echo mu ijambo rimwe ubundi dusangize igitekerezo cyawe. Kana Rufrida afite umugambi mubisha wo kugirira nabo abanyagatako abashinja kunyereza ubwato bw'ibicuruzwa bye, ariko bisangwa mwuza kugira uwagirira nabi ndetse amwizeza akazamufasha kubikurikirana. Yaba yarabyemeye sera, nimukurikira umukino. Ariko ko mbona wabuze amajyana amazi ahabaye iki? Ndekanamo umutwe wanjye wuzuye ibintu byinshi n'ipisita simbo. Aha, ni ibiki se? Ntabwo ujya ku kazi cy'ubundi? Bajese wa muntu amaso ari hariya none nta nkura miyo ko. Aguhora iki? Ampora iki se wagabo buri byo wapfa? Ahubwo se anamari. Ndakumva. Nta kuntu wambariza Dorokasi niba yarahembwe basakanguriza. Yarahembwe ariko. Yarahembwe nyine. None se ko mbona ifaranga yari ryamye hadashaka no kungura agatabi na kamwe. Ahubwo arakwepa kwepa gusa ngo ahana mu mazi uko yashyize mu menyo ya Damasi. Niwe nawe yagushyize mu menyo ya Damasi. Vaye. Wese kumuhoza ku nkeke bikaba byaratumye ntakariza icyizere yumva ko nanjye narinze umugambi wanyu. Ubundi se ni ubwo yasubiye mu kazi nyine aho yaramaze iminsi? Sinumva se ngo iyo ngiye abantu bakora yo barabahemba bakanabishyura aho kuba. Mbabara rwose mugore nashatse umugamira ngo rise.
mumbwire irengagiza ibyabaye uti nzakwishyura mwana wa wishinyagura ingeso mbi z'abagabo wose zizatuma umwana wanjye abona kazi ushatse kuvuga iki oya mvuganira namwe ubwari wowe ugiye gutangira kwikubira umwana wenyine ngo nuko asigaye akora kandi twara mu byaranye ndakakubura da duruka sintagikora yabaye kigera mu kazi atarana gatangira ahura nibizazane kuburyo ntabona aho mera ndivuga rwose iki ubwo wabona yaragiye bimwe byayigiranye ndabizi agatangira kubaza ibibazo byinshi sosi yakayimena n'inshishi ubonye niyo bibyo byibura kazi rubwenge bwe ataziza ubwenge buke bw'abakoresha ngo iki yagenze bite yageze yo nyine nuko akabaye umukoresha we atangira kumukubaganisha niko gukata arigarukira anama ibyo uvuga n'ukuri cyangwa uranyinisha mubeshye iki ariko genda nkuru nziza uranze ubaye inganzwa n'impamo ya mu nuko ubo ntazibera mu rugo rwanjye nkawe ndi umwinjira koko niko namari kuki ibyo bintu atabimbiye umubabarire nta kandi gasuzuguro yabikoranye yaraje nanjye ubwanjye abanza gutinya kubimbwira ubwo nawe wabona yarabuze aho abihera abantu we urugo ni ibihombo gusa umuntu agira ikibazo akabura n'umugoboka koko mubaba abantu nanise ni koko umuntu arifata akivana mu kazi ataranahembwa n'umushahara wa mbere ngo bamukubagane hari ubwo bamwishe se anamari nubona ndugarutsemo impyisi zambere uti ikinkuru nzi uyu se kandi wakagira imana we warutse ukajyayo ubuze imyaka tumaranye wansiga koko umugabo watari urugo ubu byavugwa he mu muryango no muri rubanda ko byaba ari igisebo ari igisebo kirenze gushaka nawe nkagira ikaba no kubyara nawe data we mugabo nkunda watiye inkoni zamba ntuntenge nyine yewe wibuke amagambo meza wambwira gukindambagiza wibuke uko wambyiniraga amazi ugaruke turebe uko twagarura umunezero twahoranye nahombye burya sa nekeje gushaka kandi ntimuri ibibazo byacu oya ni ukuri mbabarira ndamase ariko ntabwo nabaye Imito zawe umunsi yari imitanye kabisa numvaga nakomeza nkirebe shamyi poze nuko nabanga mu nyisi biri kukagura mba nanje nkabiyemo ngapfa kwibyira ariko nabyinye da yuko nta binjiye nako nabyinye aho ndiho imito zacu mwayibonye nisawe imito shaka kabisa upa we mukomeze mubwire ndashe murasoreza kuri ya nkongomani igera ahantu hakazamo gushayaye mirakura kabisa twebwe turategura cyababwira abantu benshi bahindiye debate mani hano mwakoze umutima ni dawa ahubwo se pati tutatubwiye amategeko uzi ko hari ibyo vite uragira tuzasewe wowe gira vuba wapi shansi natuma musewa tubwire re nyine ntarenze mwana cyambere nuko inkingo tuzajya impaka ngo tugomba kubanza kuyikoraho ubushakashatsi icyo nabyo byarabikoze mani byoroshye cyane cyane niba icyo twese twacyubahirije sawa wane ndiro tugomba guhana ijambo ntituvugiranemo nyine ibyacu nyine dusabwe dukora umuntu akareka mugenzi we akabanza akarangiza kuvuga kandi mu gihe agiye kumusubiza yumve ko igitekerezo cye ari cyo cy'ingenzi kurusha ibindi ngo bituma atangira kumubwira nabi aho kuvuga ku bindi ngingo twateguye mbese nyine buri wese akubaha ibyo mugenzi we ari kuvuga nyine tukigize banyandabizi zahabu ukunda kumfata urabe wumva usikiye be kabisa ahubwo wowe ukunda kumwanga umunyagatako bine hakuna hakuna kabisa ngaho umva kandi murasangiye singiye basasa subira mu myitozo mwana ubundi muvemo natwe dukora imyitozo yacu ewa niboneje dutaze bikomeye cyane zaha nizere ko amaze gutumira direkiteri bikomeye cyane sawa
kumangana ugiye manahere nkumangana ukuvuga ko utanyumva ko akose nsubu ngiye nahereye nkubwira ko utagomba kugikomangana ikinyabupfura gishye ntago nyumva ntago uje nyumva ari kihangana niba nabirenzeho rwose ngo ntakunda ahubwo se mukapa ko ako ni kagahe ne bazitiye bangise gakiraho wahora niki ko nakazanye ngahita mererwa nabi nkabura uko nshaka umuntu wo kukabaga ngo nkokereza bakire cyaba batata we ndonje ugiye mu runzi ugiye cyaka se nyine ariko ngo ntunze wandetse koko Wanina ni wese twari nje kugwishaka mu amafaranga ndiye ko ndarunuka uzi kugira iso ninye aho kukajyana kwagurisha ubwo gafata ukabage wicaraho ngaho bari wo gacuruza ndeke gukinga kabari kuko nafite umfashe mukapa ko karam nakubeshye ndakomerewe pe ni wowe nagira muri isi ya rurema none se bite ari kuwajyongeraho kuza ushaka kwihutira gukora ibyo tutavuganye amafaranga ya Damas Ntagurange kuyamwishyura se Oya habe n'urumiya namuhaye ubu none amereye nabe ngo ni mwishyure cyangwa bibe nabe ibaze none musinkijya no mu kazi sinkigera niwanjye sinkijya no mu tubari two mu dusante hose nsanga yantanga atanze ngo ni mwishyure hose nzabaho nte koko yewe urakomerewe byo ariko se ubundi nkuru nzi ugiye kuyamasa mwiza wanjye oya ahubwo ivuna umwanzi utiki mutanga umuhitani wanyu ngo umuntu azajya byakuzengereza atyo wajya gutamira ati nyishura wajya gusinzira ati nyishura urumva koko kwiri iki kindi cyatumutekana ye baba data we mani ishobora byose nabo sindica ni nkoko ngo ndicume ibaze bimenyekanye nange umuryango ukazanyenyeza cyangwa bakamfunga burundu ninde se wabimenye aha aha twahita twitanguranwa tugakwiza inkuru ko yishwe n'abanyamuhire Haruta zinzigo y'abanyamuhire n'abanyagatako se ariko mukapa ko rwose kuri wanje wakwihanganya ukangurisa n'ukuri kw'Imana humura n'ubundi sinzava hano vuba ngo ndakwambura n'ukuri pe ubwo rero niba udashaka kumuhitana shaka abantu bamutege bamukange ariko mukapa ko yewe tata we nungutse igitekerezo Christina we Christy uyisa wenjira mu nzu mbese aspeta nalingi nyumba y'inzu karahangana tiki sapula tiki bingu wesange lumpa gushika kera mbaguka nere kampa nsigaburisha yewe ngwino mbembe nawe umunsu tiyikiwe eh ubigize vuba da ntabwo nashakaga kuharara nari niyemeje kuharangiza ahanyuma ejo ngasiba ngahatira nigeze kandi ko wimyoza erega Christina kuba hari ibyo ntarabwira Dorukasi nange ubwanjye birandemereye nzahera he kuko mubwira ko ibyo se dukorera iyo ntandaro noneho ntuzi ibyabaye nguteze amatwi mbwira nkuru nziza yandahiyambwira ko atazagaruka ayiwe urabeshya kuze ataruko yewe nanone nagenda avuga ku intandaro ngo ninge na Dorukas Kristi ukomeza kwihererana ibi bintu bimaze kundambira Dorukas amaze gukura ndifuza kubimubwira byibura ngaturi umutwaro umbemereye yo Anna Maria mwihurizo ryo kubwira Dorukas ko ari we ntandaro yihohoterwa isakorera nyina hagata wari ko nkuru nziza none haramaramaje yiyemeje guturugo rwakisangira inshorokeye mu kapa kome ni bya burundu semaye cyangwa zashyira garuke naho ubutaha Inshuti muduteze amatwi mu masegonda make turaba tugize ku isaha ya saa 12 umwanya mukurikira ikiganiro dusangira ijambo mwakoze kudutega amatwi umunsi mwiza mwari kumwe na Venuste Nshimiyimana You've been listening to news and information in Kirundi and Kinyarwanda from the Voice of America in Washington.